mwarafashe muri mukamuva mu mugi wa Kigali ntimwambira. Si mwaje hano muri Rurindo mu Kijaba gusa ko bambiye. Si ura musozi ibaze kuva kuri musozi kugira ngo ngera hanga. Sibyo? Narabahamagaye kuri telefone ntimwamfata. Hanyuma nyambabarira ibintu bya YouTube byanyu nimbari YouTube. Amahoro ndayagwa muvandimwe. Mama horo. Njewe kugeza kuri aka kanya ndagira ngo nkubwire ko ntabimenye nimba inzu wari urimo yarishize amezi yarashizemo. Ko wari kumbwira ngo ibintu bigiye siko twabifashe kwezi kumwe. Ko wari kumbwira ngo ukwezi kurarangiye kurangiyemo. Innocent nimba rukuganira tuganire neza. Innocent ndaje oya ndagenda. Tasanze hano mu muri. Genda. Sibyo ndagenda. Sibyo. Kugenda ndagenda. Siko bimeze. Ariko warambabaje. Telefone ndaguhamagara wapi? Jake nkamuhamagara wapi nakumfata. Ese nanjye mwanshize mu bantu ari gari abantu bafite umutima mwiza nk'uwo mfite cyangwa se nk'uwo nawe ufite cyangwa nk'uwo nabandi bafite. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent. Necereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much, come to me. Je t'aime trop, nalinga mingwana manzi na Innocent. Nukuri ndabashimiye mwahisemo neza, nukuri murabibanye. Oh yes, reka nugire ngo ikazo dukurikiranye kuri Manzi na Innocent TV muri kumwe na Nyashya Rwanda rwanya rwakazamura igisho cyagaragara gusaka mutoro sasa namugoroba samatera gakeka cyagasamba bundi cyo kuri Manzi na Innocent TV irebere byinshi byiza tuba twagutegura umwaka dufite akazi kecika tombo kuri amaje gitondo gusaba kuri subscribe ni mutari wayikora ndetse nawe wayikoza na kwinyango saba cyane kugisharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigende bigera mu mpande zigiye zitandukanye zisimaze iminsi nkwinginga ngo saba cyane kunyandikira muri comment kugira ngo ndebe cyakunzi cyitakunzi amenye ngo ndongera iki cyangwa se ndagabankira kanagira imperezi kaza abakunzi bacu bari muri America, Asia, Africa ndetse na Australia. Harimo ubwo by'ubuturanye Uganda, Burundi, Congo, Kenya, Tanzania ndetse nawe uri imbere mu gihugu amajyepfo amajyaruguru rasirazo uburengerazuba ndetse no mu mujyi wa Kigali. Reka nkubwire ko urukundo ugenda ungaragariza umunsi ku munsi ntazahwema kurusigasira ndetse no kurwitaho kugira ngo rurusheho kugenda rutumbagira cyangwa se rugenda rugera ku yindi ntera. Mwabantu umwe nakoze urugendo rutanyoroheye kuva mu mujyi wa Kigali ndamanuka nza mu cyaro. Ushobora kwibaza ngo naje mu cyaro gukora iki? Ushobora kwibaza ngo naje gutangaza icyano mu cyaro. Mwabantu umwe ndumva nacutse neza kugira ngo byonyine mbashe kumenya ibyo naje gushaka aho biherereye cyangwa se abo naje gushaka aho baherereye. Byangoye, bimfata umwanya munini cyane. Njyewe nari maze iminsi mpamagara Innocent telefone ye nkayibura. Nahamagara Jackie telefone ye ntamfati. Ndangije ndabaririza nshaka amakuru yabo navuga ati se byagenze bite. Njye mu kubaririza kose nza gusanga ngo barimutse baravuye mu mujyi wa Kigali ngo baragiye mu cyaro mu karere ka Rulindo ahantu bita mu Kijabagwe. Ngo niho basigaye batuye. Ndeje ndabaza se bagiye ryari byagenze bituma umuntu ari kumpa ayo makuru. Ati twebwe barazinze baragenda, bakimara kugenda ntago batubwiye ahantu bagiye, ariko dufite amakuru neza ko bagiye gutura mu karere ka Rulindo ahantu bita mu Kijabagwe. Mwabantu umwe njyewe ndavuga ati se kuki Innocent yahisemo kugenda atambwiye? Naba ndi kubahamagara ntiwe bari gufata telefone yanjye, naba ndi guhamagara Jackie ntafata telefone yanjye. Ubu ngubu no kumenya amakuru y'umugabo wese aduna nkaba ntazi ahantu ayo makuru nayakura. Numva ni umutwaro uremereye, numva ni ibintu bindemerereye. Mfata umwanzuro ndamanuka inza aho hantu mu Kijabagwe. Niwe muri kubona ndiri uyu munsi. Njyewe nahageze ndabaririza ngera ku gasatere ka mbere ndabaririza
mbarangisha nerekana amafoto banyereka ahantu basigaye batuye. Nagiye ngeze muri urwo rugo barambwira ngo ntago ariho bari, sibyo? Njya mu rundi rugo barambwira ati cyakoze batuye mu kindi gipangu, batuye ahandi hantu baturanye. Nanjye ngo igipangu namenyereye bya bintu byo kuvanga ibipangu by'Abanyakigali, igipangu cyahe. Ati batuye hehe? Biriya nzu kuri uwo musozi mubona hari ahakurya niho nambutse ndaza. Hano hasi harimo igishanga, nambutse iki gishanga ndaza ngera ahangaha. Ubwo ngo nageze abantu ngira urutoki barambwira bati hari umubyeyi duturanye bari guhingira umurima we, bapatanye umurima we ngo niwe bagiye guhinga hari ahakurya. Njyewe bampaye umwana araza aranyobora, umwana ntabwo yashatse kujya imbere ya kamera, nagiye gushyiraho kamera, arangije arambwira ati ntabwo nakemera kujya imbere ya kamera, iwacu ntabwo babifata neza. Bampaye umwana aranyobora ngo uwo murima bari guhinga bambwiye ngo niwo umubyeyi witwa Sarafina. Niwo mubyeyi witwa Sarafina aranyobora ntungira urutoki ahantu bari. Ngeze aha ngaha rero ndavuga ati reka tubanze tuganire. Njye namaze no kugira urumva, ndavuga ati njyewe reka ngende gake gake nze kubagera. Dore uriya mwana mubona hari ahakurya, uriya mwana ariko ni ukumugaragaza gatoya, sibyo? Ntuze gutuma uriya mwana niwe wandangiye tukuriho kamera vuba vuba. Uriya mwana niwe wandangiye andangira ahantu bari guhinga mu isambu y'uwo mubyeyi. Umubyeyi we nta nubwo yari ahari. Dore nk'uko dore basi singabariye ngira ngo murababona. Bambwiye ngo niho bagize ute, niho baje guhinga, ngo niho bapatanye umurima, ngo niho bari guhinga. Mwabantu mwe, iminsi ni mibi, iminsi igira nabi. Sinzi ako nzi ukuntu ibintu byagenze kugira ngo bajye gufata umwanzuro wo kuva mu mujyi wa Kigali bazi n'ahangaha, ngira ngo murabona ko bari guhinga. Njyewe ngiye kugenda mbegere mwabantu mwe. Sinzi abantu banze kumfata kuri telefone ko basi bari buze kwemera mvugana nabo, ndagenda nganire nabo, ningira amahirwe barampa umwanya tuvugane. Kamerama tujyane, ningira amahirwe barampa umwanya tuvugane. Abantu noneho iminsi igira nabi ni ukuri kw'Imana. Inosa Jackie, umuntu agira ngo ahunze ibi aho yigereye ngo yiturize. Inosa nyumva, njye namwe cyangwa se njye nawe twasezeranye ko ibintu byose tuzabinyuranamo. Gusezerana ko ibintu byose tuzabinyuranamo bivuze ko ari ukwirwa umurikiranaho ngewe. Mwarafashe muri mu kamuva mu mujyi wa Kigali ntimwambwira, si mwaje hano muri rurindo mukije abagusi siko bambwiye? Si uriya musozi ibaze kuva kuri uriya musozi kugira ngo ngere aha ngaha, sibyo? Narabahamagaye kuri telefone ntimwamfata. Hanyuma se nyambabarira ibintu bya YouTube yanyu, nimba ari YouTube. Amahoro ndayaguha muvandimwe. Mama horo njyewe kugeza kuri aka kanya ndagira ngo nkubwire ko ngufata nka mushiki wanjye, sibyo? None nimba ndi mushiki wawe mfasha mu byubahiro byawe uko waje n'uriya mu kameramani wawe. Musaza wawe ntakwiye kumenya amakuru yawe. Nakubwiye ngo subiza icyo kumenya amakuru yanjye na kamera bihurira. Musaza wawe ni umuntu wo kuvuga ngo wimutse ahantu urahavuye, uhinduye ikaritsiye, ntabimenye. Nimba inzu wari urimo yarishize amezi yarashizemo, kuba wari kumbwira ngo ibintu bigiye, siko twabifashe ukwezi kumwe, kuba wari kumbwira ngo ukwezi kurangiyemo. Nyacya dushakisha uburyo tubigenza. Banyeretse inzu ubamo hari ahakurya agahinda kanyinshi, burase muraryama inzu idakingwa. Byari ibintu byari kunanira. Ese mbabara mbwize ukuri, guhora nguha umutwaro nakubwiye ko umutwaro wawunaniye kuwikorera. Ntabyo wambwiye. None kugira ngo ujye gufata umwanzuro mwebwe ubwanyu, sibyo? Kugira ngo mujye gufata umwanzuro muve Kigali mumanuka hano rurindo. Wowe no mu kameramani wawe mugende. Innocent ari ukuganira, tuganire neza. Innocent ndagenda. Utasanze hano mu mujyi. Genda.
sibyo ndagenda sibyo kugenda ndagenda siko bimeze ariko warambabaje aje kibimeze bite ndiye abambabaje urangana none se kuza ndo kwanguzana ndi kamera nabahe na karindi niki nasanuje muri shoot hari filme hanuje gukina none se mbarumenye makuru aho tuba iyuza wenyine ne pana kamera ibyo uri kuvuga birumvikana hanyasha nawe mujye mureka kugerageza aba ngomba barira mbabarira ariko nawe wumve ko urumva uramwana uce hariye urumva n'unkuye kura musozi je nabaririje ntacyo nakoze n'unkuye kura musozi aranzana azani nahangaha muyu murima muri guhinga wa Serafina mwari muzika makuru nyafite se ariko wanatwinjire wanatwinjire sibuze Je ne sais pas si vous avez des macrons. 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 Kuba njye naravuze nti reka nze dushaka amafaranga dukodesha ukwezi kumwe kw'inzu mukaba muyivuyemo sibyo ubuzima ndabyemera ko bwari bushaririye sibyo umugabo twagiye kumushaka turamubura basi se wagiye nimba iwacu wahabonye twanze tukiko ikivito kacyusa ubu tukaza kuganira ese wone akazi katari guhagara Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Je ne sais pas si tu as un problème. Ina sabe ibyo siri gucamo nta ruhari mbifitemo muvandimwe. Sibyo? Ubuse muri kunyuramo nta ruhari mbifitemo mwindakarira, mwimfata nabi, sibyo? Kuba mfata umwanya nkakenera kumenya amakuru y'ahantu muri. Nuko mba mfite ubuvandimwe muri ngewe. Siko bimeze? Siko biri? Hanyuma. Siko mba mbuze ibyo nakora. Niyo mpamvu kuye kumpa umwanya ukambwira uburyo mwavuye I Kigali twavuye n'amaguru mukaza mukagera hano I Rurindo telefone ndaguhamagara wapi Jack nkamuhamagara wapi ntakumfata ese nanjye mwankize mu bantu wambwiza ukuri nanjye ngo munzi ibintu byiza ka oya Nanjye mbwira mbwira niba mwarankize mu bantu sibyo mwakize mu bantu babahemukira cyangwa batumye muri kuba muri ubu busa bivuze ko bamemukiye nya si bamemukiye pe si wanyiciye ariko buhama buri kanya nakomye kose kamera ndimutse kamera ndyamya ha kamera cyaje kuvuga iki Non, ça non, ibyo kugukurikirana mbireke. None se nagwa nkurikirana na kamera ufite. Uburenganzira. Nakubashije ngo Dore Jack we ntashaka no kumvugira. Jack ni kina gukora. Kwirwa mucuza abantu gusa. Oba kakanya. Akakanya. Dutangiye kugucuruza. Ego. Kizo taza murugo na kamera. Arigari abantu bafite umutima mwiza nk'uwo mfite cyangwa se nk'uwo nawe ufite cyangwa nk'uwo nabandi bafite bashobora kubona life yanyu bakaba bagira icyo bakora bise nakakuye kuba ndi kiyande usore nka kira kimwe kiri ikibazo se nikamame ikibazo kare wa muzo ikivyo hari hano se Jack imbaro mwiza uko iki cyakurakaje
banje mumbwize kuri niki nabakuriye kiri gutuma uvuga ufata cameraman akavuga ngo kiri mana ko gafuta gatushu busa mwana kana gatushu kushwe niki niki nabakuriye nimbushaka tuganira nubwira wa muganga uburyo navuye iyo nabaga bishenye nkazera irurindo bivugane tanaka nubwo ntacyo ufite cyo kuba wabwira abantu kabwira iki se cyo batabona n'iki tiguhinga agisimara mbora nuwo nubwira ngo mingame ibijumba hano uri guhingira ibijumba hanyuma se mingira iki ingiri bijumba kuyamba n'icyo ndi bushyira kuzika ngira mu mwandi tukaje kandi bijumba nibyo byeze bwo nibyo byeze hano buri Jackie bimeze bite Izi hene se ni izana. Afite vibe yo kuka. Isigaye mona tunzi hene. Sinzi sanze hano se. Yego. Zanditse hise na rya mama sha se na Jack. Na kubazaga. Sinzi se kibonye yarandagije ntabwo yayimana. Yego. Mama uraho njya guhinga ngomba kujyana na ifata batoma twatsi. Navuga iki kakaje kemerwa amagambo ashize ivuga nta kintu mushaka kunganiriza nigendere kijyanye n'iki n'ukuntu mwavuye i Kigali mu kazi nanga havuye n'amaguru tugiye nayo twazanywe n'amaguru yacu abantu rero ntacyo narenza ku byo bambwiye nimba kuza kubareba ari amakosa basi mumbabarire sibyo naya nahaguruka mumbabarire amakosa nayakoze yonyine n'uzapfukamye Jackie mumbabarire sibyo haguruka se kangende rero mumbabarire nakubwiye ngo nyacya uzapfukamira Imana yaturemye ntuzige pfukamira Imana mbabazi mwabantu mwe namwe mbasabye mbabazi haguruka uzapfukamire umwana Imana yakuremye pana gupfukamira Imana ngendere sawa kanigendere amena amazi ngo ibikoresho tugende kandi mbabaye pe ntimba ugiye kuza mu rugo kuza wirwa wikoreye abangaba ni iki cyawe iki ni ukuvuga ngo njyewe mikoro se ntabwo waza ikintu cya mbere mu buzima bwanjye mbara nk'ikosa ni ukutuzuza inshingano zanjye cyangwa se kudakora ibyo ngomba gukora nzagaruka cyangwa muze nyine tutane tugerane no mu rugo munganirize tuganire mumbwire ikintu ibintu bimeze none se umuko mutashye ikivi cyarangya mwahinze uyu munsi wose sanga mwahinze nk'iminsi ingahe umunsi ni uwa gatatu abantu mwe rero reka ntahe apfa kuba mbonye ahantu bari ibizajya bishoboka nzajya mbikora ibitazajya bishoboka ubwo ntimuzajya mubibona mubasengere ningira amahirwe bakampa umwanya wo kuganira nabo byimbitse turabikora niba nabonye mubwo nta kundi saa Imana ibampera umugisha musengere uyu muryango kuko ibintu noneho byageze iwandabaga sawa bye bye